edamapfa n'igitanga ho bahahira narinzi ko nugera state hari icyo uzamarira bwa budeni bwanzo nzukabonye ishyurira none warantereranye ndi mu maza bira asema brother ubutumwa bwanyu bwangezeho I'm sorry kuba nadabuzeho su kubiryaho mwigiminsi akazi katubanye kenshi but I miss you and nizere ko mumeze fresh ngo sinakwanze ahubwo namataje nasanze ubuzima bw'ina hari danje kugafata ni hatari ndavuga kadorari Yes, ni ex large reka ngwikaze nizere kumbeze fresh kabisa nkuko bisanzwe bizikuri ko ari episode hanyuma uyu munsi nkuzaniye Shizo Afro Papi mwenyewe umuraperi w'umunyarwanda uba muri state ufite na brand yitwa Bugoyi Wood byose turaza kuza kujyana tubiganiraho si ubwa mbere tumutumiye kuri X Large ni ubwa kenshi ariko kenshi na kenshi tugaganira tukagenda ukuntu bimaze bimagaze gute bimeze gute kuri ubu ngubu bari mu Rwanda byinshi tugiye kuba tubimenya reka tumwikaze straight away ubundi tugende tuganira Afro Papi Shizo yo busamo ni bu meze bite fresh cyane wowe fresh kabisa hanyuma uri muri Kigali nanone yeah Kigali nagarutse yeah ndi mu rugo papi Afro Papi Shizo mfite ikibazo cy'amatsiko yeah cy'amatsiko kandi ni mvuga cy'amatsiko kabisa unyumve neza batubwira kwitike ya state henze kandi n'ukuntu uruva kandi umuragiye kuri YouTube akareba video iheruka ni yavuba cyane iyo duheruka gukora uri muri Kigali tubwire urumva ari umuntu ushobora kubyiba ndumva ikibazo kuko wanasetse oya nurarangiza ikibazo ikibazo ni ukuvuga ngo hagati cyiko state bavuga ko gahenze papi uri muri cabinet muri state buriya ukuntu bigenda nibyo koko ntabwo ihendutse ariko nanone bikunda gutravelinga cyane hari ukuntu baguhereza miles z'ubuntu ukagenda uzikoresha bityo ni economy tu n'ubwenge muri make ariko nanone turagerageza tubitewe n'ikikujyana ahantu ukagenda ukagerayo Alright, nuko ngukomeze urabyumva so ni kuvuga ngo kuri ubu ngubu Afro Papi ari muri Kigali tumaze kumenya ngo nta kabazo k'amatsiko actually abantu benshi mbere yuko tuzo gukorana bari bambaje ati se Afro Shizo yaragarutse ari muri Kigali ngo yee si byagenze gute yagarutse ze agakanya n'ubundi rero ari uriya mutipe ashobora kuba yifitiye ku note ziwe urumva ko harimo izo note harimo n'izo miles bagenda babaha hanyuma noneho ugarutse muri Kigali bimeze gute ni ibintu bijyanye na music ni business isanzwe ya Kigali ikingaruye cyane kibanze ni umuziki ndikorana cyane na The Main mfite ibikorwa byinshi cyane nabyo mazemo iminsi mugiyemo ukomoje kuba uri gukorana cyane na The Main twabonye nagiye mbona cyane nagiye mbona amavideo yaba kuri Instagram cyangwa se utuntu w'amafoto uri kumwe na Badrama cyangwa se Badrama avuga ati gutya na gutya akagutaginga n'ibindi nk'ibyo ngibyo mpita mbona ko ashobora kuba harimo ikintu waba uri gukorana na The Main mu buryo burimo ikintu cy'amasezerano cyangwa ni uri gukorayo gusa amasezerano agaraza okay so ya nkuko agiye ubibona nyine bad ari close cyane to me bad turahorana mikoranire yanjye na The Main nago navuga ko harimo amasezerano y'imitsi ariko nanone nuvuga ngo imiziki yanjye yose kuri ubu ngubu ikorerwa muri The Main videos zose ni The Main management ya The Main everything ariko nyine inshallah biracyegera imbere gato nibicamo neza Shizo azaba muri The Main completely nyine hanyuma urumva muri iki gihe muri ino minsi ubu turi kuvugana hari ikintu kiri kuvugwa muri The Main ari vacant kuri ubu ngubu biri kuvuga ko Safi Madiba ashobora kuba avuyemo ntabwo ugiye kuba benefiting ngo uprofite wenda uhita ujya kuri wa mwanya niba wenda amasezerano atarakorwa sinzi nta makuru menshi mbifite ibyo ngibyo ko mubibona ariko nanjye mbibona sinamenya ariko you know any spot is available I'm ready to take it alima none nk'umuntu wa hafi cyane na Badrama ariwe nyiri The Main urambwira gute ni gute umbwira kuba Safi ashobora kuba yava muri The Main ku gitekerezo cyawe ikintu kiri muri mind yawe sinamenya nubwo ndi close ndi hafi na Bad ariko ibintu like ibintu byo muri The Main byinshi ntago you know ntago mbiba mu so umwana wanjye na Bad uri ku ruhande rwa Bad na The Main ibyo ni byabo nta makuru menshi nyambigiramo cyangwa mbenye ngo birekeza he naho
nk'umuhanzi rero umuntu ashobora kukubaza ati akora kanalize gatoya kihuse utubwire nka Shizo iyo urebye the main urayizi ibikorwa byawe urabizi Safi uramuzi kuva mbere yatarajya no muri the main ubu ngo bakaba ari muri the main ukoze nka kanalize kawe abantu benshi kuri ubu ngo bari kuvuga bati kuba Safi avuye ashobora kuba yava muri the main cyangwa azavuye muri the main ishobora kubigiza ikibazo kiniki niki ishobora kuba weak kuri kota zimwe na zimwe abandi ku rundi Rwanda ati Safi kuvuye muri the main agiye kuba weak kuri ku ruhandu runuru nuru ukumva arimo izo speculations zo kuba ibintu byinshi ku ruhande rwawe kuri analiza yawe nk'umuhanzi uri muri muzika nyarwanda niki ushobora kutubwira kuri izo mpande zose nta byinshi nabivugaho ariko icyo nzi cyo na rimwe umuhanzi arusha imbaraga label niyo ibifite umuhanzi akenshi nayo igira umuhanzi so numva ko label ihora iyoboye tu so ariko kubijyanye nyine na Safi nanone I don't have much to say about it cuz like Safi she's the man is the man but it's bad ni ibintu byinshi bitandukanye so yeah kuri iyo kote na byinshi nabivugaho yeah actually impamvu nari mbikoje urumva nabwo wenda ari ikintu nshaka kukiba personal cyane cyangwa se mu buryo bumwe cyangwa ubundi ni ugushaka kumva analyse yawe nk'umuhanzi nk'umuntu usanzwe uri muri warubikomoje uvuga ko igihe cyose label ishobora kuba iri hejuru y'umuhanzi ariko nta n'umuntu yasubiye inyuma asanga umuhanzi ari brand y'iriya label urundi ruhande nawe bafite percentage runaka yakamaro amarira iriya label niko kantu nashaka kumva wenda utubwira ya nyine biterwa no muhanzi wariwe akenshi yari umuhanzi nyine watangiye kera ufite imbaraga nabo afite uko uhagaze ko no kugira ngo wende uvuge ngo ndibeti label runaka ufite aho uhagaze so ndakeka either way label irakomeza igakora n'umuhanzi nawe ukomeza agakora cyo mba nifuriza bose ni just ni success muri make good hanyuma noneho twite twihuta tujye ku kindi kibazo uri muri Kigali mu minsi mike yano abantu barabizi umuntu witwa Gatsiri ubundi buramuze Gatsiri mumenye vuba ejo bundi namumenye ari gusana amenye story ye mbere yuko abantu bagenda bayimenya cyane ariko muri iyi minsi navuga ko muzi ubwo narinze wenda ko iriya kuko tujye tubona bavuga ati Gatsiri twari tuzi ko wenda mwigeze mukubitanira oya Gatsiri nitwigeze tubona na Gatsiri ndabiza aba state ariko just no muntu uraho ngaho anybody asha mu bisanzwe umuntu wese uri muri America ufite abantu yasize muri minsi yabaye Gatsiri so biterwa n'uburyo ubanye n'abantu bawe ya ariko Gatsiri arahari kenshi na kenshi ari utu video dukunze kubona Shizo dukunze kubona utu video abantu bari yongiyo muri state usanga bari gucomplaininga cyane bati abantu mwasigaye muri Afrika iyo mubona umuntu ari inaha bamuzi ngo arayavoma ntibamuzi ngo arayacukura ntibamuzi ubuzima sometimes arigiye babugereranya n'ubwina bakavuga bati nimukabone turi muri Amerika dushobora kuba turi muri Amerika ariko ubuzima bukomeye bugoye kandi umuntu uri muri Afrika biba bigoye cyane kumwumvisha ko umuntu muri Amerika yaburaye cyangwa se yagize ikibazo kiniki niki urumva icyo ngicyo kigatuma wa wundi wagiye muri Amerika aba ikigwari either kuri ba bantu bo muri famiye cyangwa se n'inshuti ziwe nicyo watubwira nk'umuntu ufite experience ukunze kuza hano kenshi ukabona abantu ujya na niriya kandi unakorayo noneho uzi n'ubuzima ku mpande zombi so yeah ikintu gihari unzi no kwivuga cyane difference ihari ni opportunity of course muri Amerika ntago ibintu byoroshye nk'uko hano babitekereza muri Amerika ntago umuntu yaburara birumvikana ariko nano utakoze ni wabona ipeso tu uvuga ngo muri Amerika wenda kakazi karagenda ari akakaboneka umuntu agakora akagira icyo yigezaho mu gihe hano wenda ushobora gusanga umuntu wabyuka akagenda akagerageza agashakisha akabura ariko usanga hano nanone kandi wabishizemo umurava cyane umwete nawe araronka so nuvuga ngo muri Amerika nanone ntago bino mu ndirimbo ya Gatsiri nko twari tubivugaho hari ahantu mbabwira ngo nyine ngo hariya ntago nyine ni hatari kubona akadolari abantu bakora nk'amarobo ngo babone amaronko so urumva ko hariya utabyutse ngo ugende ugiye gushakisha ntiwaronka nta kintu wabona hanyuma noneho ndashaka umbwire ku kintu cyakwinspiringe cyane kumva ko muri mind yawe ashobora kuzamo Gatsiri noneho ukanabihuza n'ubwo buzima yes iriya ndirimbo ya Gatsiri ubundi inspiration yayo hari aka video nabonye nyine kawura muji wa mwami mwita yaka so nyine narebye uburyo afite agahinda ari kubwira Gatsiri nyine yino urampe muki uri bihemu ubwo ndavuga yino hari abantu nange bajya babimbwira ese mantu twikoze ugeze Kigali bimeze bite yino so ndavuga ko kereka nkuri perspective ebyiri muri iyi ndirimbo
mvugire aka gahinda nyine abantu runaka bafite na yaka nanone ngaruke mpagarare nyine muri position ya Gatsiri nanjye ubwanjye nivugire na Gatsiri muvugire uko muri America bimeze so mbihuze bibyara indirimbo ikomeye cyane kandi ikunzwe bita Gatsiri yeah anyo feedbacks nizeye kure kuri ubu ngubu abantu mubaniri ya feedbacks bagwa nabiyingi muziranye baragwa feedbacks bimeze gute kuri yo ndiri kurumva wayisugira gutya ujya ku mande zombi ya byatunga abantu benshi cyane bari bazi ko ndabogamira ku ruhande rumwe ariko feedback ziri positive cyane especially ziva muri America abantu n'ubu ngo baracyanshimira ati man waduhagarariye neza waratuvugiye Gatsiri na ubwo yaranyandikiye ati man byari bindimo nyine wakira baransomyura urabivuga tu nanone kandi nirengagije ko binabaho nyine araba babanga Gatsiri hari abantu nyine babangamye no kuba bene wabo cyangwa se umuji wawe yarajya akakwibagirwa nabo nago nabibagiwe so feedback ziri positive byatari yeah Nari zveri kurumva ko ari indirimbo Shizo yakoze agaruka kuri ubwo buzima ku mpande zombi kugira ngo habemo cyakintu cyo kumvikana hanyuma noneho Gatsiri se cyangwa se yaka wanatumye n'uwo mu Gatsiri umumenya na ugira n'izo inspirations zo kuba wagira gutyo gakora iyo iyo ngoma byibura wenda ubu ngubu mbere yuko usubira state kuko batubwira ko ari iyo ngiyo mu cyaro ari akantu runaka kuko iyo mu futuringa mu kantu runaka wenda ukagenda ukanamuganiriza uri kubitekereza wenda ya benshi bakomeje kubidusaba yaka nyine ko twazamutemberera abandagira ngo mu mwambi gihembe se w'igicumbi gicumbi so byumba dupanga kuzagira nyine nibicamo tukamusura ko harimo ubu introduction bwe twakoresheje nyine tukagira nyine icyo twamufasha muri make bikunze ariko biri muri gahunda All right nuko ngo kwemeza urumva ko ari ibintu byiza cyane twizere ko uzagenda kabisa mwagize ikintu mwagize uburyo ki wenda muramusura kugira ngo ubutatazagera gutyo gasaba ati Shizo is not good for the people it is not good for the person nuko ngo uko hanyuma noneho Shizo tugaruke kuri Bugoyi Wood nka brand mbona Bugoyi Wood sisa ngaho muri iki gihe iri kugenda ibe brandi imeze ukuntu ama pochette ya telefone imyenda ingofero n'ibindi nk'ibyo na chain zira na chain zira za Bugoyi Wood tubwireho gatoya kuri izo products urumva kuri ubu ngubu tukuzi nk'umuhanzi nago tukuzi nk'umuntu ushobora kuba ari ku brandinga Bugoyi Wood okay so yeah Bugoyi Wood nyine imaze kuba brand ikomeye cyane dugira murabyibonera dufite products zitandukanye so nkuko twatangiye nyine ku t-shirt n'ibiki byose n'amacaps ariko abantu baje babikunda cyane bakifuza ko Bugoyi ajya ahantu henshi atandukanye nkanje ubwanjye rero navuga ko ndi founder cyangwa se nyirayo ubusanzwe mfite tatuwaje ya Bugoyi so urumva niba nakwiyandika Bugoyi mu maraso nayishyira anywhere mu kirere rero ntayishyira gusa ariko naho inshallah bizacamo so ariko abantu barabyishimira cyane ryo namwe murabibona biranajyana cyane umuziki abahanzi ufite brand yawe abari sawa cyane nigeze kukubaza ikibazo kijyanye na Bugoyi Wood nigeze kukubaza ikibazo mbere kera ari ukuntu wahise unsubiza ariko bisa nkaho ntabwo nigeze nyurwa cyane nkubaza uburyo utekereza bwo gufasha noneho no kuzamura impano kuva muri Bugoyi area kuko icyo nzi cyo nuko akwiza kuri uno munota hari impano nyinshi ariho abandi bazi gukina umupira ariko tugarutse kuri kote yawe noneho y'ubuhanzi kuko uri umuhanzi izo mpano zo uzitekereza wije turakubona kuri izi brands uri kuzikora ama chain mipira amagofero inkweto n'ibindi byose hanyuma tukakumva muri Kigali ubu ngubu uri muri Kigali ukora muri the main n'ibindi ngibyo ngibyo ariko noneho cya kintu ya spirit yo kugira gutya ukuri umuntu ahantu runaka wenda ku buryo twavuga tuti uyu nguyu iyi ni Bugoyi Wood ni brand ya Bugoyi Wood urabitekereza wije so ya ndagira ngo honestly speaking ubushize nari mbirimo cyane kurusha ubu ngubu kugerageza nyine kuzamura impano za hariya nyine aho nuruka ariko naje gusanga ubundi babyiza ugize utangiye gufasha abantu ubwa ufite ahantu maze kwigeza naje gusanga ari byiza nkanjye nk'umuhanzi kubanza nanjye nkagira icyo ngeraho nyine izina ryanjye rikamenyekana muri music nyarwanda and then ngabona vuga ngo ndi gukira umuntu tubye nk'impano nyine nkuri Bugoyi ariko nyine apart from that nyine yagize nk'umuhanzi turuka mwarabice wese mbona ko ashoboye unyifuza ubufasha runaka kandi nzi ko mbishoboye mbimufashamo ariko turebye nyine imbere gato mu myaka inga iri imbere imyaka 3-5 of course
Bugoyi is gonna be big. Bugoyi is abari big. Na agunsha agutanga details. Ariko Bugoyi is gonna be huge. Kandi muzabibona. Mujye muvuga ngo Imana yunguyu kanaka byose ni Bugoyi yabimukoreje. All right. Yeah. Hanyuma none ndashaka wenda uduwe connection ya Bugoyi music ya Shizzo ko nka brand yo muri ya Bugoyi kuko urumva iyo umuntu yumvishe Bugoyi Wood byanze bikunze hari akantu gasona mu mutwe akahita wumva ko arimo ya flavor. Urumva hanyuma iyo twumvishe music yawe cyane cyane ni modern rap ni modern hip hop umuntu yumvishe ahita yumva ko ari uku nguko ndashaka wenda umbwire uburyo bwo kugwa connection na Bugoyi Wood. Are you thinking of ku zana mako ka flavor cyangwa se izo mpano uzazamura nizo ushobora kuza branding muri kuko ushobora kuzi branding muri iyo system ariko zikazari impano noneho ziri modern ariko mu buryo nanone harimo ya cyakintu kiri original yariyo gahunda ariyo gahunda kugerageza nyine gukora ikintu nyine gifite umwihariko nyine w'ikigoyi tubyite gutyo ariko naje gusanga still nyine wenda hari ibintu byinshi narakorana nikuramo niba ndi gufocusinga still muri ya modern rap yanjye dore ko no mu Rwanda hip hop isa nkaho nyine itagikorwa cyane nuko yakorwaga mbere niba mvu ndi kubikora muri ubu buryo nyine ibikorwa byanjye bigasa nkaho byihariye ariko yeah like I said in the future Bugoyi nitumara kugira nyine uburyo duhagaze neza ya flavor ya Bugoyi muzajya mwiyumva mwumve ko ibihangano biturutse Bugoyi byihariye cyane bitandukanye tuna n'ibiturutse ku zindi mande zanga mu gihugu. Yeah. Anyuma Badrama agize gutya muri state avuga ko ashobora gufungura the main muri state hari ari abantu benshi cyane batandukanye abantu bakurikira social media bajye babona abantu bari kumwe abantu bahanzi benshi basa nkaho ba supportinze igikorwa cyane munakibaza ati iriya kuba Badrama ashobora kuba yafungura icyamiriya bya benefitinga gute abahanzi b'Abanyafurika cyane cyane ariko abanyarwanda bariri yeah cyari gitegerezo kiza cyane ko na bad agera hari yabonye uburyo nyine hari impano nyinshi abona ko nkuko yabivuze nyine ashaka kwagura the main umusaza uri abafite nyine imishinga myinshi cyane abona ko nyine ni ibintu byoroshye cyane gufungura ishami rya the main hari ya akagira abahanzi bakizamuka afasha akabasinyisha akabafasha nyine kumenyekanisha ibikorwa byabo nyine mu Rwanda byakorwa cyane nyine bikajya bica muri the main wind ishami rya iri hari muri America abona ari igitekerezo kiza cyane kandi cyakwima cyane kizo none se nk'umuntu uriyo kenshi na kenshi byibura ari abanyarwanda mujye muhura ukabona bafite iyo talent cyangwa ni kwa kundi nyine umuntu kuba yumva ko ari capable yonda yo gukora ikintu kintu raka bajya bavuga ngo umuntu wese ugenda ashobora kwiruka umuntu wese ugenda ashobora kwiruka ngo nuvuga wese ashobora kuririmba. Not really. Talents urayibona nyine ukayimenya, talents urayibona ukayimenya, nuvuga ngo ari talents ziriyo hariyo ari umuhanzi bita T-Wise, hariyo ba Jay Park, hari abahanzi benshi cyane bakorera hariya kandi bafite n'ubushake, ubona ko nyine nibicamo ko badashaka kubikora, bizabyara umusaruro kandi bikagira ahantu bigeze umuziki nyarwanda. Yeah. Umuntu akibaza ati se iyo dukoze music turi ngo muri state hariya dukora music audience ngabakiriya tuba dukora dutagetinga abande cyane cyane kuko turabizi indirimbo zirakorwa ariko ugasanga zirakenera kuza muri iri soko ryo mu Rwanda gusa byibura nk'abantu wenda bagize iriya na opportunities zindi wenda zihari natwe zishobora kuba twavuga kuva hano mu Rwanda tuti niba kanaka Shizzo kuva muri Amerika ashobora kuba yarapenetiye ahantu runaka nanjye wenda isoko mutagetinga kenshi na kenshi niryo cyakumenya usibye ibyo mu Rwanda ni hehe hano. Akenshi biterwa nyine n'umuhanzi ku giti cye nkanje urumva target ubundi ijya kuri sheri wabo so target yari hanga mu Rwanda n'ubundi ko yo ukora umuziki mu Kinyarwanda nyine ushaka ko audience nyarwanda ari yumva ariko ko iminsi igenda nyine yicuma gato turera twavuga ngo nyine hagezweho iki wakora targeting ahe ariko ubusanga kenshi ni East Africa muri rusange ni East Africa muri rusange. Okay. Yeah. Hanyuma se wenda iyo uri kumwe n'abantu batandukanye iri yabo muri East Africa bose muri rusange nk'uko ubivuze ubona comments zabo zimeze gute cyane cyane kuri industry yacu. Yeah, benshi muri iyi minsi kabisa bara appreciatinga cyane umuziki nyarwanda uri trending uri kubikora neza usigaye ubona ko no mu bitaramo bitandukanye usigaye batumiramo abahanzi nyarwanda so usanga ko abantu bo hirya no hino bari impressed n'ibintu dukora. Yeah. All right.
ari umuntu akavuga ati mu buryo wenda butarimo sentiment amaranga mutima niki iyo muri iri ya kenshi na kenshi ugereranyije wenda watubwira nk'abantu nk'abahanzi nyarwanda bakunze kumvuga cyane bumvwa sana nawe ukavuga ati uyu muhanzi arakora cyane bitarimo amaranga mutima ni ukuvuga ngo nutubwire wenda umuntu kubera impamvu zimwe cyangwa izindi ya bumvwa se na audience nyarwanda cyane audience nyarwanda Oh, okay. Of course, you know, always I pay homage to the OGs. You know, Ben and Medi, what I call it, Chane. Now we are not going to be able apart from Ben and Medi, you know, now we are also going to be you know, Musaza. You know, we are going to be hard to Chane. Musaza, Musaza, you know, you are going to be Musaza, she is a Afro papi. I am Shizo. Ah, you are going to start here. Can you come and show us how to ariko no ubabwira ati cyao hashize imyaka irenga ibiri Mr. Gatsiri ukije kure kimpipi mufantimwe wansize mu buzima bubi habe n'agacupa kweri na dibitera mapfa n'igitanga aho bahahira nari nzi ko nugera state hari icyo uzamarira bwa budene bwanzo nzukabonye ishyurira none warantereranye ndi mu mazabira asema brother ubutumwa bwanyu bwangezeho I'm sorry kuba nadabuzeho sukubirya mwigi minsi akazi katubanye kenshi but I miss you and nizere ko mumeze fresh ngo sinakwanze ahubwo n'amataje nasanze ubuzima bw'ina hari danje kugafata ni hatari ndavuga kadorari dukora nk'amarobo ngo tubone amaronko yo urumva ko iyo ni Gatsiri ushobora kujya ku YouTube kareba iyo ndirimbo yitwa Gatsiri hanyuma nuko ngo bimeze Shizo Afro Papi Shizo Mashizo ndumva noneho aho tugeze ni time yuko wenda wagira gutyo kugira icyo ubwira bari kureba X Large cyane cyane kubijyana na music yawe n'ikindi kintu wumva wenda tutavuze ya icyo nabwira abakurikirana X Large TV you know ukomeje mu supporting nyine Shizo n'umusiki nyarwanda muri rusange bafite ibikorwa byinshi cyane ari video nshya ya gatatu kukandi iraza va mu minsi nk'ibiri ndi kumwe na Quinch ya so mukomeze mushowe support nyine cyane cyane ku bahanzi bashya man you know they need your support cyane kandi Yeah. Nuko bigenze reka tugushimire uri kureba X Large kora subscribe, comment, like na share tujyana na gatano kuri gatano I'm out.